Mucinga că te-ai fot. Ce faci? Alo? Alo? Cum ești, Jadu? Ego. Dumnezeu. Dejenezi, mă mag în anii n-ai cu tecere să mă voi amăgăra. Serios? E. Mi-a gândit ftul ușor o zi. Mă uită mama, vrea taxi, va trebui ca să cam tu arabi, o zi, cu trebuie să se na așa fte în garaj cu mori. E să stres cu fuzare, n-ai nici o ce pierind. Când eu văd că e cu nața o fașă, și când cu cam iarem mi-a cu gira, Ivan Cardiaru nu cu geangul nu mi-a făcut. Nu vă angoi, e să stres, e rău, n-ai nici o ce pierind. Si ce apuie, e să stres, n-a zonene, când. Oamenii se vivează, vihar la viz. Cyangwa warahanuye nyine uhita wigendera ntuzi ibyakurikira nyine ngiye kwaruno yantumaga niko nagendaga nakura okay sawa mukanya araje nitwa niba uri bushaka Tresi Kuna shakala kumuza na John, na John. Kwa muka fiti pijano matishi. Kujira ngo? Kujira ngo njine na we, niwe narifite otageti yoku ya butuburiri. Ariko njine kubera twagiye duhura kenshi ambona namba yemini. Njine tukakubitana muri byinshi. Hari njine nashaka kumusaba imbabazi. Acum eu zic mama de gol. Cum ești tu acum zic mama? Ne trece. Eu mă nu avai mu Cristo. Așa că cu ei zic să nu ne zic că vrei să te ungi. Vrei tu zic? Cângo urcui eu vreun acuia mă trebuie tu ai mere cu ați fiu cu jocul cu tu vreun de mo. Cristo nu a gândit cu eu vreun. Kurisho ntago ndikwiyoberanya pe nukuri Aka mubaza Kibazo ni wagiye kubaza Ibintu byose wumvaga dupanga nayo ntawe bidza kukabigira ruko Nahitaga ngenda nkabimubwira ariko kuri ishuro ntago ariko bimeze Kuri ishuro nuko nshaka gusaba imbabazi gusa Pe byukuri buri kintu cyose numviraga hariya Naragendaga nkahita nyibwira ruko Yanga ariko gukoresha no ngo menye aho drone ari Nu kuri kw'Imana ko mwishura. Umubwiye aho ari ntago azagiye tukatubwira aro none se kumugatiye none arahana. Jesse ndahire bingana bite. Nu kuri kw'Imana ntago nahamubwira. Baramubwirwe ntago ndi kiborize. Kode nagufata nka kohereza ahantu jo nabo. Takoze ndi cyo nagufasha nago nimero zukazamwihamagara aho akakwemera ko muhuru. Hayo kugira ngo ndakujyana ngo mushorere nkugezi we oya rwose nimero zitaziguha nta kibazo n'izo nimero wazi y'umuntu hari andika zuka ngo umunani gatandatu kane cumi na rimwe kane cumi na rimwe mirongo icyenda na kane yego mirongo itanu na gatandatu ubwo uzamuhamagarira nyumva yemeye ko muhura muzahura kandi nyumva atana bishobora kugazakubwira ati ntabwo byakunda Jesse okay gusa amaze mbwira ikintu kimwe niba ari nibyo uri gupanga no gupanga kumufatisha ntibona azakumerana kubona isi nkanjya azaguhuhura Jesse icyo nshaka ni ugukiranuka n'abantu bose kuko utambeshye wakijijwe wowe wakijijwe narakijijwe turese ibyo nibyo muhamagare ukakubwira namuhura cyangwa udahura ok urakoze cyane ubwo rero reka ngende alo oui Anita bimeze bite cyakoze umva sinzi ikintu uzampemba pe bite niyo ndimo gukura mu gihe witurije no ibyo so zabimbwira urugamba ndi ukora akazi neza gusasigaye ibindi zabimba
urugamba ndi kurwana narwo ntago rworoshye gira se noneho meze urabizi nawe ko kama ari kunesha umutwe ngo mukuru azabyarire hari iwawe umva nabonye stress birimo birabyo gusakuza ngo ibisenge iki biramfashe mbona stress ni hatari urabizi noneho baje kumbwira ngo mfashe Claire abyara ngaho ndabyanga ndavuganireka Claire abanza byare azaze nyuma kuye mpamvu rero naravuze ati reka zaze iwawe yarashije kubyara stress zararangiye wowe ukora utuntu tumukora utuntu tworoshye apana ibyo kumujyana kwa muganga nawe ati reka stress byose abikore hanyuma twibwe tuzadukora finissage gusa narabirwanyije ubu nibyo ndimo nyine Claire azaza yarabyaye nta stress yarazi hari eh uko nagushimira reka njye vuga ati kwa zaje stress twagize kuburi modoka ibiki urazibuka rero ibyo byose nibyo narwanyije bitazatubaho ngo tubyutse amajoro we nibise mufashe nka saa 8 z'ijoro ibyo byose nabatereka Tracy bimustresse hanyuma twebwe tuzaze twidaga nawe na naki nako izo mbuto nibiki byo ntago bizatugora ariko mba nokwenda gushime uvuga kazi keza wakoze pe yakubeshe kariwo afande hano se eh nyivuga ngo ni kwibera muri aka kavumo aka eh naka kavumo nyine ni hano ndi kwibera byaba ngombwa nyine nkajya no kurarara ku muryango kwa Tracy kugira ngo ndebe ko yambabarira ariko neza yanze kukubabarira sha Tracy yanze kumbabarira neza nyine yanze kumbabarira ariko nibwo ubona ko wakoze ikosa oya ikosa byo afande penda ku ndabyemera nakoze ikosa kandi iteka ryose iyo umuntu atemera ko yakoze ikosa nta nubwo yemera gufata ibihano ibihano ndemera ari kuma of course no kubonana n'umwana nabyo biragoye ari kubyanga ariko for sure ndabyemera pe ndemera guhanwa so rero hano rero niho mbaye ncumbitse nyine cha hari bizarre n'ose wakiwe tukaba twica hari bizarre byasana ku buryo ntabwo sha ntabwo nono ni cyangwa uhagaze ntabwo natuma rwose ujya uyinjiramo hano gusa ariko so gusa ni ikibazo eh cyo nibikise n'ubwo bijwe igira mu imbere ase bikubwi inyuma hari inkoko saje zavuye ko sha wabyiye kora n'uzona ni inkoko ni nka hombana nazo rero niyo mpamvu urumva ziri kunihamo hano so kandi wa mugane waturuka bahe handi hasi ntakunda so ariko rero ibyo ni no bintu bya biri kuzana ibyo bibazo ko eh basi kuna kamino none amubuze kamwe amubuze twa mubuze situzi ngori he sinzi ndi kumushaka na mubuze nabandi bari kugeza turebe ahantu yaba yerekeje kandi kubira we bara hano ariko ibyo bintu ndi kubyumva iki yabuze yarabuze ariko se bwo bimeze bite so nyine wabona ntabwo yigeze arega afandura mukobwa aramwara mukobwa yaramemukiye yaramemukiye ariko si kuza gasa kuza cyane oya ariko zivanze n'uza n'inkwavu nashizemo n'inkwavu niyo mpamvu uri kumva zirimo karaga ko bubanze kajwigiriye okay so none se man I don't know kubera amakosa yawe no gukanga urahantu umwana wamukanze azi ko neza mu foto zamujyana none ibazo ni umwana yazimiye turi tumushakira he ariza se na ntabwo yaba yaragiye nk'iwabo wenda mu yindi nara bise gatuye nize kumugira inama ko yaba mu rwe wujya ngo bas nawe umujinya utuze nize kumugira inama ko yaba agiye nko mu cyaro kubona nkameza ngahe ariko ntabwo ari kugenda atamamagaje umuntu wamugira inama ariko tanambwira rero byanze akuntu afande nibyo rwose nanye ndashaka kubafasha kumushaka ndashaka kubafasha cyese niba muri bunyemere nubwo yamemukiye ariko ndashaka kujya ngo mbafashe arno koko rero ndashaka kuryama sinzi niba wenda twaze na babugiye wenda cyangwa uze mwerekeza nkoko zanjye ewa wabugiye ariko nari nje kukubwira nyine ukambi twamubuze niba ari uburyo wadufasha cyo wihangane nako nakwinjizamo hano rwose ameze nabi rwose ari nzaza kugusa ameze nabi ariko yageze ubuto usaba imbabazi muza kuba sana nakibaza ndagukubira n'imbwa igasoze izi nkoko rero ni nka umbana nazo uko nyuma harimo akadirishya niyo mpamvu bizigira ariko ndazamaga kuko cyangwa Sir.
wakigurjiwe ubashaka kukuneza fande mamano wasenga wanyu utari ku buzima burimo kundengana mama ntsigaye kibondo ndagusigaye kibondo ano urwaye umbagaye ndakanshe ngo mbizi kibondo mwera uhera kibondo Mama arwaye kanseri ntashobora gukira. Ibintu byacu byose twarabigurishije kugira ngo Mu izina rya Yesu niwe ufite pièce d'orechange z'umubiri w'umuntu. Umjiko zakwangirika ukazisubizamo. Umutima ukangirika ukamusubiza mu wundi. Inzu nayo si yacu mama napfa bazabitwara ndakabona tawe ibintu byo gushora mu mugongo kafashe ivuge neza cyangwa ngo kupita sinzi papa wanjye tabaye mana tabara ubuzima bwanjye mana kiza mama wanjye yo tubabare do Dreptul meu, nu-i cauți. Era fatișe și cu un domn, am fatișe și dacă am.